Ego murakoze nkuko ubivuze navuga ko igihe kiregereje cyane harabura iminsi mikeya kandi natwe ku bushobozi bwacu ku buke bwacu turiteguye kandi ndizera ko delegation dufite izagerageza kwitwara neza no kuzamura cyane cyane ibihe bafite nicyo kintu nakwizeza Madame Salam twabonye urutonde rwa delegation y'u Rwanda i Paris rugizwe n'abantu 18 birumvikanamo abagore n'abagabo wenda n'abakobwa muri rusange uru rutonde rw'abantu 18 twabonye ku komite olympique mwashyize hanze nirwo nakuka mujyana mu gihugu cy'u Faransa Yego n'urutonde rugizwe n'abantu koko 18 muri 18 ntabwo nahita mvuga ko bose ari abakinnyi nkuko mu bise delegation ibikeneye imbaraga nyinshi harimo abakinnyi harimo staff technical staff harimo na team management mu ncamakeya navuga ko harimo abakinnyi 8 kugeza ubu ngubu dufite harimo ikiza kinashimishije for now harimo abakobwa 5 n'abahungu 3 hakazamo abakoci ubwo nari nsimbutse muri abo bakinnyi 8 bari muri discipline enye ni kuvuga ngo harimo cycling hakabamo athletics hakabamo swimming hakabamo na fencing ari nabwo bafitemo abo bakoci hakazamo mécanicien w'amagari kuko ni umuntu ubukenewe cyane hakazamo partie ya team management igizwe na chef de mission na team leader n'abaganga babiri hakazamo yego hakazamo na press attaché umubare wose rero delegation yose ugasanga ihagaze abantu 18 birumvikana na n'ibimibare yange ariyo ni delegation ngo ndavuga aba officials 10 n'abakinnyi 8 n'umwe officials harimo nabo bakoce 4 akamuzamo n'abandi officials nabo ku buryo buzura nabo 6 madame iyo urebye u Rwanda n'amafederasiyo urayazi muri mu butaka w'amafederasiyo mu gihe cy'imyaka 4 tukuyo imikino olympique iheruka mukaba mujyanye abakinnyi 8 n'amafederasiyo dufite Madame Salam muri avuga ko umubare ari muke cyane. Kuko navuga dufite federation harimo na association zose hamwe ni 35 ugereranyije n'umubare kuko iyo uvuze federation ntabwo bose ari federation ziri olympique ugereranyije n'umubare ukumva ngo umubare 8 witumvamo ari abantu bakeya ubwo navuga ko njyewe hiyongeraho abakinnyi 2 ugereranyije n'abagiye Tokyo bari 6 byo byari binakomeye muri covid it's a long process kugira ngo ubone abo bakinnyi kugira ngo bitabire iyo mikino kuvuga ngo baba baritabiye amarushanwa menshi abaha minima harimo nibyo ntibagiye ko ari giye tubona invitation ku ma federation atandukanye kandi nabwo ntabwo ari buri wese ubona invitation biterwa na ranking umukinnyi abafite yego kuri aba bakinnyi 8 tujyanye mbere ko tugarwanda ku n'uburyo ari bakeya wenda abo mujyanye bagiye bafite ibihe bibemerera gukina imikino olympique ndabonamo abatletes bo muri bo kwiruka ndabonamo bo mu magare ndabonaho na swimming koga ndetse na fencing aba bagiye barabikoreye cyangwa harimo invitation byombi birimo harimo wabikoreye witwa Mukandanga Clementine n'ubu ngo bari kwitoriza aho bita muri Itali naho afitemo club harimo nabagiye babona ama invitation ni ukuvuga ngo ni nkuko nabigusobanuri kubona invitation nabwo ntabwo biba byoroshye mushobora gutanga n'abakinnyi 10 ariko ugasanga bemeyemo umukinnyi umwe ni ukuvuga ngo barabanza bakareba bya bihe mwatanze bagakorana na Federation Internationale ese koko uyu muntu yitabiriye imikino ese koko afite ibihe bimwemerera kuba yakwitabira imikino ya Jeux Olympique akaba aribwo nabo babasubiza babemera nk'umukinnyi cyangwa 2 bitewe nuko bamubonamo ubushobozi bamubonamo no kuzitabira imikino yego niba nibuka neza mu myaka nk'ishize nk'umunani cyangwa 10
hari kintu cyo kuvuga ngo tugabanye za invitation wenda sinacike ku batrete b'u Rwanda bajya mu mikino olympique kuki mwarebye mugasanga uyu mwaka mwakonyera mu kazi sawa no kuvuga ngo niba wibuka neza Jeux Olympiques zagombaga kuba muri 2020 Tokyo ariko kubera ko twari muri Covid bazigize inyuma ziba muri 2021 twebwe twahise tugira nka target twahise tukijyaho twahise tugira target yo kuba twakora uko dushoboye ku buryo abakinnyi babasha kwitabira imikino ariko bitewe n'ubushobozi ntabwo byagiye bikunda neza kandi nanone hakomeje kuba imbogamizi zitandukanye gusa byo ikintu navuga ntabwo wayituca invitation kuko kuko nanone bisaba imyite donc gutegura umwana akiri mutoya igiye kirekire ntabwo wategura umukinnyi umwe umukinnyi umwaka umwe cyangwa imyaka ibiri ngo yitabire Jeux Olympiques bisaba ko wa mukinnyi aba afite igihe kirekire cyo kwitabira Jeux Olympiques niyo mpamvu wabonye ko ari na politique ministre ufite yo kujya mu rubyiruko cyane cyane hasi muri development ubwo ni detection de talent bari kuzamura abana no kuvuga ngo wa mwana umufiteho target azitabira imikino olympique y'abana bigere naho itabira imikino olympique y'abakuru nko mu rugero wenda natanga nuko tutagize amahirwe yo kubona ekipe ya beach volleyball navuga ko hari harimo ekipe yateguwe kandi usiko bitabiye n'imikino olympique y'abana ariko ubasigaye bakina nkaho muri senior byari kudushimisha rero kubona kubana nabo i Paris nkuko nabikubwiye urumva nka qualification bagiye gushaka n'ibyari byoroshye kandi bakoze rwose uko bashoboye bigaragara ko bazasohoka ikipe imwe muri Afurika ntabwo biba byoroshye numva rero bisaba imbaraga nyinshi bisaba ubushobozi ariko ntabwo ducika intege kandi tuziko tuzabigeraho aba umunani tujyanye biragaragara ko nibo bahari icyizere mu bafitemo ni ikihe imyiteguro yabo yagenze gute wenda sonze nakubaza aho nitugiye kwitabira gusa just ibendera ry'u Rwanda ribe ryagaragara n'abakinnyi twa mwakwitegaho iki nabo umudari urashoboka ni ukuvuga ngo amahirwe ya mbere twagize nuko muri bano bakinnyi munani harimo abakinnyi babonye icyo nakwita ko ari box olympique cyangwa scholarship ni navuga ko ari financement babona ibafasha kwitabira no kwitegura babimazemo igihe kandi n'amahirwe bagiye babona club zo hanze zirabafasha no kwitabira iyo mikino ni ukuvuga ngewe ku bwanjye mbona mbafitemo icyizere bafitemo icyizere n'abana bakiri batoya ku buryo n'umwaka utaha n'undi mwaka utaha tuzabakenera mwebwe ku ruhande rwacu nk'u Rwanda komite olympique kumamo bajejwe mwabakurikiranye gute uyu munsi bari kubakurikirana nibyo nakubwiraga ko abafitemo box olympique kuko tugenda tubakorera follow up tukamenya amarushanwa agomba kwitabira kuko abafite ubushobozi yahawe kubera ibihe yagize nta mpungenge agira afite ama récupération afite iki tukamenya amarushanwa ese yayitabiriye yavanye ibihe bimeze bitese biri hasi kuko target yo scholarship nuko ibihe byawe yo bimanutse barayihagarika ni ukuvuga ngo they did their best kugira ngo ibihe byawo bikomeze bijye hejuru icyo navuga ko ari icyizere kimwe twabonye hakaba harimo na bamwe batabashije kubona amahirwe ya bourse olympique ariko ntibacitse intege nabo bakabasha kwitabira bafatanyije na federation zabo na ministère na comité olympique bakabasha kwitabira amarushanwa atanga qualification cyangwa ibihe byiza akaba ari no mahirwe babaye bashije kugira yo kugera kuri no list icyo navuga nanone kubakurikirana mu myiteguro yabo batatu bari hanze harimo Clementine uri muri athletisme uzanakora marathon hakabamo Jazila umunsi umwana mutoya uri muri mountain bike hakabamo n'uwitwa nimubona Eve uri nawe muri athletisme ariko Jazila ari muri mountain bike muri cycling type ya cycling ariko abandi bari hano na Diane wo mu magari yari amaze iminsi yitoreza muri Espagne ariko ubu yaje inaha nabo bari kwitegura camp ko hari andi marushanwa bari barimo bari kwitegura camp izatangira ejo bahava bajya i Paris naho dufiteyo iminsi yo kwitegura ko hari umujyi bita Courbevoie nawo uratwiteguye ko abakinnyi bazahitegurira bakakakorera camp nabo bakava bajya muri village olympique kwitegura imikino
tugana ku musozo birumvikana wenda cyagaruka cyane ku kibazo twitege ryari kuzabona umubare munini kuko imikino sport olympique zirahari ni nyinshi ariko hari zubona ukabona ntago bibareba hari n'izindi ubona yuko ari ngombwa yuko ziba ziri mu mikino olympique notamment nka federation y'athlétisme uyu mubare n'ama federation dufite twitegeye ko wazamuka ryari gute icyo nakubwira ntabwo nahita nkubwira ngo ejo bizahita bizamuka nibyo nakubwiye ngo bisaba imbaraga bisaba gufatanya yaba ari comité olympique yaba ari ministère yaba ari federation tukazamura abana ku buryo navuga nti wenda nko muri mu myaka ine ntabwo bizatubuza mu 2028 kwitabira ariko mu 2032 ho ndabizi neza ko tuzaba tugeze ku rwego rwo hejuru dufite abakinnyi benshi bikubye nka kabiri cyangwa gatatu kureba ngaba dufite ariko tudahagaze kuko biragaragara sizera mujya munabiganira ahangaha muri comité olympique u Rwanda rwaba ari cyo gihugu cyo muri aka karere kitari cyabona umudari umukino olympique bwanywe muri comité olympique nanywe ntimwumva yuko ari akantu mugomba gukora kabasunika kuko ari cyo gihugu cya nyuma u Rwanda rutarabona umudari muri aka karere nago navuga ngo ni igihugu cya nyuma muri kano karere kuko umudari nanjye ninjiye muri comité olympique mvuga ngo nashaka umudari ariko ku marushanwa amaze kwitabira ntabwo biba byoroshye kubona umudari kuko usanga nk'umukinnyi uri gukina tuvuge nko muri athlétisme nk'umukinnyi uri guhangana n'u Clementine ari umukinnyi wabigizemo umwuga yakubwira background ye ugasanga uracyafite urugendo ariko ntabwo ducika intege nk'aba sportif ntabwo ducika intege kuko ntabwo wagera kuri objectif utabanje ku nabyita guhura n'imbogamizi nyinshi ariko gusa no kuba wazamura cyangwa no kuba wabona minima naryo ni ishema rya mbere nabanza gushimira abakinnyi bacu ntabwo biba byoroshye kubona minima kugira kuba ufite ibihe byiza ejo wagize amasegonda ejo wakuyeho n'andi nabwo nayo ni intambara kuvuga ngo iyo warangije step uburi kwegera wa mudari ntabwo nahita nkubwira ngo ndabyuka mu gitondo ngiye gukina hariya mbona uwo mudari oya ariko nkurikije ibihe abakinnyi bari kugenda bagira bari kugenda begera inzira nziza yo kwegera uwo mudari tuganye ku musozo birumvikana hari ubutumwa ministri na ministeri bazahaba abakinnyi ariko ku ruhande rwayo nka komite olympique mwamwagizemo uruhare kujya mutegura abakinnyi bakurikirane ubutumwa ni uwiho abanyarwanda mbere y'uko muhaguruka unatubwire n'igihe muzahagurukira murakoze yego ubutumwa bwo buba buhari icya mbere ni uko bashyigikira abakinnyi ntubone ko atazanye umudari ntubone ko yaguye ntubone ko yagize ikindi kibazo ngo umutererane ahubwo kuko nawe ava hano afite ishyaka ava hano afite ishyaka ati ngiye ntabwo ngiye nka Diane ntabwo ngiye nka Erike ahubwo ngiye nk'u Rwanda niyo akiva muri vestiaire niryo jambo akubwira ati ngiyewe ngiye gukora uko bishoboye idarapo ry'u Rwanda naryo rizamuke hariya ni ukuvuga ngo icyo nasaba abanyarwanda ni ugushyigikira abana kandi tuzi ko siporo ari ikintu navuga ko gisigaye gikundwa cyane mbonye ko n'umukuru w'igihugu adushyigikira ko n'abanyarwanda nabo mudushyigikire iyo twatsinzwe rwose nta kuntu ubwo ntabwo mvuga gusa muri bano ndavuga in general nta kuntu umukinnyi ataba yabyitwayemo ahubwo dukomeze tubashyigikire twese yaba ababyeyi yaba ministeri yaba federation yaba mwebwe abanyamakuru n'abandi bose hanyuma ikijyanye no guhaguruka turateganya guhaguruka hano tariki 7 tariki 6 mu Rwanda tukagera aho tariki 7 hanyuma tukajya muri iyo ville ya Courbevoie mu kwitoza kuva tariki 8 kugera kuri tariki 23 dusohokamo tujya muri village olympique ubwo village olympique no guhera kuri 23 kugera kuri zuka 7 kugera kuri 11 imikino irangizwa 8 ubwo rero icyo navuga nuko abakinnyi bagiye bagira iminsi itandukanye yo kwitabira nkuko nabibabwiye hari discipline enye hari iminsi itandukanye yo kwitabira harimo abazitabira mu kwa 7 harimo n'abazitabira mu kwa 8 yego president reka dusoze ubwo turizera ko muzagira imikino myiza umudari tuwizere cyane dukomeze tuzege duhatane reka mbashimire cyane
kuri uyu mwanya mwaduhaye abanyarwanda tuzakomeza kuba binyuma. Murakoze. Ego tuzakora uko dushoboye kandi tuziko muzadushyigikira. Murakoze cyane.